Njyewe Jackie ntabwo njya imboga. Niba hari n'abantu bajyagayo mugabona uruhu rwanyu nta kibazo rufite, mukomeze mujyeyo. Niba rwarangiritse, muze kwa Mugisha bavure, kandi avura umuntu utajarajara, uhora agiwe, utajya ahantu hatandukanye. Iyo ufata amadirisi yawe uyibunze ahantu hose, bagusyoka bagusyoka, ntago akomeza. Naramwamarije none ndamwanuye da. None se ngenda abeshya? Aho kugira ngo Abanyarwanda bakomeze bajya kwangirika uruhu rwabo, sinababwiza ukuri. Abanyarwanda, kuki mudakunda abantu bagira ukuri? Ni uko mwirirwa muvuga ngo nsebye amabizinesi y'abandi, abantu bazajya bampa serivisi. Nzajya mbabwiza ukuri ikibyimba kimeneke. Njye ntabwo umuntu azajya anyangiriza. Ariko se reka mbabaze, body yanjye simuyizi? Ubundi mubiri wanjye ntabwo muwuzi, ntabwo muwuzi. Ahubwo se video arimo kugukorera ntiwasaga neza? Simvuye kuyireba. Ntabwo umubiri wanjye muwuzi? Ese ubundi ari kunkorera video, ari kuntobatoba kuri iriya video, ntabwo mwigeze mubona igiheri na kimwe? Mwigeze mubona ubutashi nk'ubu ngubu na bumwe? Mwigeze mububona? Mwigeze mububona? Ibaba we Jackie, uko biri sérieux mwana. Biri sérieux nyine nature. Uramutse ubonye mu mugongo wanjye nibwo wakumirwa. Ariko ibi ngibi ubibonye kubera ko ngiye ngira uruhu rworoshye, ndacyabyimbyemo, ndaza kubyimbuka. Ubu ngubu ndimo uri kubona yuko Mugisha yankozeho, ubutashitashi yabumazemo. Mana we! Ubutashitashi Imana ikomeze ikurinde. Yabukuyeho, meze neza. Ahubwo ubu ngubu muri kumbona meze neza. Njye nawe ngo natambutse ngeze ku muryango ninjira kwa Mugisha, kubitwa n'inkuba, avuga ati: "Jackie, iyi ni ya sura yawe narebaga ejo bundi shani gukoraho." Avuga ati: "Dore ko bayigize ngo uzongere Imana uzongere ikomeze ujarajare." Imana ikomeze turinde matirisi ya Mugisha ajya avura Abanyarwanda. Iturindire matirisi yiwe rwose batazayangiza, akomeze atuvure Abanyarwanda. Ibintu byarakomeye. Ubu hari umuntu wicaye ahangaha igiheri cyazengereje, aba yihebyahebye, yihebye, yihebye, ati: "Rwose usuba ikigeri cyanjye kizakira gute?" Wumva muze kwa Mugisha Umuntu arabakiza. uri kuvuga ngo Muhumure. tugire impuhwe, njye ntabwo uwo muhungu arankorera, simuzi. Ndi kuvuga ibyo ndi kubona ko Jackie simuzi afite ibiheri. Ndimo ndabwira n'abantu bashobora kuba barayobeyeyo bakajyayo, bashobora kuba barangiritse uruhu, bakavuga ati: "Jackie burya arabeshya." Nkuko mwe video yiwe ni imwe yonyine iriya bari nambaye ibitenge. Ngiye kuyisiba, nari narayipostinze kuri Instagram, ipostinga kuri TikTok, ngiye kuyidiritinga nyisibe. Izindi video ni iza Mugisha, kandi yankoreye imeze neza rwose, na nisa ameze n'ubu ngubu nagarutse kugira mere neza nyine, mvure biriya bitindi by'uwo muhungu. Mana we, warangiye. Ngewe rwose Jackie mvugiraho, Jackie mvugiraho, mvugisha ukuri, ngira ukuri kwinshi. Ntabwo wakangiza uruhu rwanjye ngenda ntambuka mu muhanda, Abanyarwanda bareba uruhu rwanjye bagire ngo hari ikibazo nahuye nacyo. Reka reka, oya, ndabihakanye. Ndabizi ubugambo ubu ngubu muba muri kuvuga, muvuga mu minsi mike ndaba meze neza, ndaba nsa neza. N'ubundi ndasa neza, umva, ariko ndaba nsa neza. Ibi byose murabwo ubutashitashi buraba bwashizeho. Ndabasomera, nzabakorera ikiganiro cy'isaha yose, mbasomere mwese muri rusange, ngo bucomment bwanyu mwebwe mwandika ngo mbega igiheri we, ngo mbega ukuntu Jack ameze we. Uwanyangije n'uwo witwa Murego, niwe wari waranyangije. Naje kwa Mugisha ngo amvure abikureho. Ubugambo bwanyu ndaburambiwe, ubugambo bwanyu muba mwandika muri comment ngo dore dore dore, ngo Jackie Jackie, ngo dore dore, ngo Jackie Jackie, ngo dore igiheri, dore igiheri. Mutangiye no gutekereza abantu, dore ko muzi gutekerereza koko. Reka mare gukira mbicarire, ureke abakobwa baba bashyiramo amafilter, mbicarire, mwicare kuri kamera, mbabwize ukuri mwese muri rusange, mbabwire tumva mbabwire. Urumva umuntu wari waranyangije ni uwo nguwo akorera i Remera, yitwa Murego, niwe wanyangirije uruhu. Muri kubibona, njye ntabwo bino bintu njye nabigiraga. Reka reka, muzi video nagiye njyamo, muzi video zose postinga nambaye utuntu tugufiya, mukaza mutera comment muvuga ati: "Wajya wambara, wajya wambara." Muzi umubiri wanjye, murawuzi pe, umubiri wanjye uri shape. Ariko umujene yari yaranyangije, yari yarangize iki? Niba yarangizaga uno mubiri wanjye mwiza, simbizi. Ariko naje kwa Mugisha, mu minsi mike ndaba meze neza. Abantu 155 munkurikiye. Ku kigero, umva nkubwire, ibyo bo batari kunywa bakugirire iki? Umureti, ifiriti irimo amata. Eh? Bakugire special, ndakwiye. Oya. Baguhe se ifiriti gusa? Ifiriti, utundi tuntu ku ruhande tumeze neza k'agasalade byibura. Salade. Byari urunyanya ariko. Nze ndebe kazi kubikora. Urumva mwa bantu mwe, abantu 150 bangahe munkurikiye? Munkurikiye ahangaha, ndababwiye ngo umuntu wese uri kureba iriya videwo nambaye igitenge, barimo barankorera, bari kunkorera ngo biriya by'ama scrub, iriya videwo ngiye kuyisiba ku mbuga zanjye kubera yuko uriya muntu yaranyangije, yanyangirije uruhu. Muri kubibona, yanyangirije uruhu. Sinshobora kwambara isengeri, sinshobora kwambara ikanzu irangaye mu mugongo nk'uko nambaraga biri sexy. Hoya, ndongera kubyambara ari uko maze gukira. Nyuma y'icyumweru kimwe ndaba meze neza, nibwo nongera kubyambara. Ngo reka, ngo ni umuntu ngo wangize abantu. Yego, arabangiza pe. Njye yaranyangije. Ntabwo nzi kurya indimi, sinzi kurya indimi, murabizi mwa bantu mwe, murabizi sinzi kurya indimi. Njye mvugisha ukuri. Aho kugira ngo uzajye ahantu bakwangize ngo ni kuko namupositingiye ikintu, kuko namwamamarije ikintu, kandi nanjye nzi neza yuko cyangizeho ingaruka, nagisiba, nkababwiza ukuri, nkabarangira ahantu bakora neza, mukazaza kuvuza urwo ruhu rwanyu, mukazaza kuzaho ibyo biheri byanyu byananiranye, ayo masura yanyu, iyo mibiri yanyu iba yarangiritse, mukaza mukayivuza. Mugisha aravura pe, aravura mukamera neza. Muzi Rufonsine ukuntu yari ameze, muzi Miki ukuntu mwamutukaguye, murebe ukuntu asigaye afite agapo keza. Dore nanjye rero uwo murego yatumye ngira ibiheri. Ubu naje kwa Mugisha ngo amvure. Bantu banjye, mu minsi mike, mu cyumweru kimwe, ndaba nambara ubusa, noneho murirukanka, muriruka. Ndi kuhabona muri comment. Umva, wivuga ngo nari ngiye, yarambwiye ngo mwamamarize. Urumva, arambwira ngo mwamamarize, ndagenda ngira ngo byibura ibyo akora arabizi, ukumbi yari agiye kuntoba, wagira ngo twari dufitanye ikibazo, wagira ngo twari dufitanye ikibazo rwose. Iyi giripe iranyica pe, iranyica. Iyi giripe iri gufatanya na sima iranyica. Urumva mwa bantu mwe, inemero ya Mugisha yari iri muri comment. Murebe neza muri comment Natasha yatanze, nimero ya Mugisha irimo. Inimero ya Mugisha irimo rwose. Iyi se witwa Roga ninde? Zuzu. Yo. Mwana wanjye, bari baranyangije. Shawa, ibaze ko nari ngiye kujya mu minsi yashize, habuze rimwe n'itanu. Kwande? Abiri. Kwande? Kuriya muhungu w'i Remera. Ntuzajyeyo, babyihorere. Ko nari ngiye gupfa birenze. Nzajye kwa Mugisha, uzaze hano kwa Mugisha nano Son Joseph. Uhageze ukomeje kuzamuka gato, uturutse za Kicukiro na hehe, ugeze Son Joseph, ubundi nemera Mugisha, dore nayipininze irahari. Ugeze Son Joseph, ndanakora barankora, ndaza no kupostinga na video, by the way, na video yiwe mbere nambaye mesume y'umweru, barimo barankorera akantu kameze nk'aka massage, simwayibonye? Mvuye kumusitokinga, nabibonye. He, Mugisha akora neza cyane. Niwe wavuye Miki, niwe wavuye Rufonsina, nanjye ndaje ngo mvure kuko baranyangije. Umurongo baranyangije. Yarakwishe pe, ukuntu yakugize mu gatuza. Ukuntu ndi mwiza sha mana. Wagira ngo iriya scrub yari irimo acide. Mu izina ry'Imana pe, habuze gatoya ngo n'isura yikureho. Yesu we! Sha, yigaye pe, ajya akorera abantu ibintu bijyanye n'uruhu rwabo. Yabiretse se ko mbona ko nabyaze? N'ibyo. Mugisha akora hano Son Joseph, niho akorera ubu ngubu ndiyo. Mugisha akora hano Son Joseph, niho akorera. Mva nukuza nunibaze abiteho pe, kuko Alphonse nawe yari ageze Abantu aho. mufite uruhu rwananiranye, abantu mufite uduheri ku maso, abantu nyine mufite amatashitashi, abantu mufite utuntu tumeze nk'utwo twa Jack, utu ngutu nyine bari banteye nyine, murego yanteye. Njye ntabwo buno buntu nabugiraga, ubu ntabwo nagiraga uw'abandi. Abantu mufite utu tuntu nk'utwo murego yanteye ngo arimo arankorera, muze babakorere, babuvaneho. Ni uko yakugize. Yego, Sabrina arabikiza, arabikiza, gakiza. Ese Gakiza Jack n'iminkanyari. isahita kurangira amavuta ajyanye na Gakiza skin yawe. Uyu muntu ari kuvuga ngo ngakiza n'iminkanyari. Dore iyi nuza, iyi mask iriho. Irabikiza. Agapo kawe kakaba Skin yawe. nk'ak'abana. Jackie. Imboro yanjye ntabwo biruma karame. Teta kurangira amavuta ajyanye na skin yawe. Ii. Sahita kugira ngo utongera kwitobanga. Oya, uyu nguyu Mugisha arabizi, azi uruhu rwanjye kandi Nyine nicyo ndi kuvuga kamvuga. ahita arangira n'undi muntu. Eh. Umva, tuzazana ubutaha nusubirayo. Umuntu rwose n'ubusununu buragenda. Abantu rwose mufite ikibazo ngo n'ubusununu barabukuraho, nabwo barabuvura. Umva, nusubirayo ntabwo uzansiga. Ngo mubwira akwereke ngo ifoto ya Diane. Ifoto ya Diane, Diane ninde? Yitwa Mugisha n'ubundi. Yitwa Inshuti y'Ubuzima. Yitwa Inshuti y'Ubuzima. Yimini, urumva ko ari Inshuti y'Ubuzima nyine. Muri kumva iryo zina cyangwa muri aho ngaho mwaragoswe? Reka bahite bagenda bamwiyitirire ni Ngo yasaga na Rwogera. 045. Ninde wamuvuye wayini we? Ni Mugisha ngo mwakazana Rubavu, ahubwo mwebwe muvi Rubavu muzi Kigali. Ariko wese ko mugira agasuzuguro da, ate business yiwe ngaje za Rubavu. Ariko ndenda kuhashinga, ndenda kuhashyira irindi shami. Ngo arenda kuhashyira irindi shami. Muri kumva? Nko mu kwa munani. Ngo mu kwa munani ngo ni Rubavu arahashyira irindi shami. Ariko katarimo urusenda rwinshi, karimo agasenda gake. Mw'abantu mwe mwokabyara mwe, dore bari banyangije, dore bari bagiye kunkura ku bagabo nkunda. Murabizi ko nkunda abagabo, urumva bari banyangije. Murego yaranyangije, agiye kwangiza uruhu rwanjye ngo abagabo batajya barureba. None ubu nagarutse kwa Mugisha, agiye kunkuraho ryaka. Izina ry'Imana, ngiye kujya mbambarira mwa, muzirukanka, muziruka pe. Umva, nakuvure pe. Ngo sha wayivuze ko Sakuvura n'utwo turi ku mubiri wose. Ii. N'amaribori ayakuraho. Ejo mukamwamamariza, njye nababujije. Jackie. Karame. Amaribori ayakuraho. Rega umuti uba uhari kandi muraza nyine, uraza ukamubwira akagufasha, ukazana amafaranga. Muri comment bari Nomero, nimero ya buri nguni neonesha umutwe uri kubaza nimero ya buri nguni, uyeba aho wamusanga, jya kuri YouTube umwandikire. Uri mu biki wowe? Aha turi ku bintu byo kwivuza. Urumva mwa bantu mwe, njyewe ibintu nari kubabwira nibyo pe, nibyo. Murabizi maze iminsi nkora ibiganiro, nkora amavideo, mukatangira mugatera comment ngo Jackie, Jackie, ngo dore igiheri we, ngo dore igiheri we, ngo dore igiheri we, ngo dore igiheri we. Ya magambo yanyu, mugira amagambo mabi. Wanteye ibyo bibazo byose ni umuntu witwa Murego, akorera Remera. Ubu naje kwivuriza hano kwa Mugisha ukora Son Joseph, niyo muntu wari warankoreye n'ubundi mbere. Ngira ngo amavideo mwaragiye muyabona, video nambaye inuza y'umweru, niwe wankoreye n'ubundi mbere, niwe nasubiyeho, witwa Mugisha. Niwe wavuye Rufonsina, niwe wavuye Miki. Nanjye nje nga mvure bino bintu natewe na Murego. Murego ni iriya video nambaye igitenge, niwe wanyangije. Abantu mwese rero mutega amatwi, iriya video ngiye kuyisiba nambaye igitenge. Iriya video yo kwa Murego ngiye kuyisiba kuri Instagram yanjye, ngiye kuyisiba kuri TikTok yanjye. Abantu mutari muzi yuko ubu imbuga zanjye zikora akazi, nge nzikora akazi, imbuga zanjye nge nzikora akazi. Niyo mpamvu rero ntakomeza kugumizaho video iri kugenda yangiza abantu, kandi nanjye ubwanjye yari yaranyangije. Hoya, ndahita nyisiba ku mbuga zanjye zose. Abantu mwamuhamagaye ngo abakorere, abantu benshi bari no kuvuga ngo aranahenda. Ntabwo Mugisha ahenda. Bisaba kuba ufite amafaranga, bisaba kuba ushirika ubute, bisaba kuba utajagarara, ukaguma ahantu hamwe nyine, ukagira discipline, akagukorera ibintu byiza, ugasa neza, umuntu wese akajya kureba akakuyoberwa. Dore utu dutashitashi muri kureba, mu minsi mike turaba twakize, kubera yuko uwo Murego yari yaranyangije. Ubu nagiye kwa Mugisha ngo amvure. Banyarwanda, Banyarwanda rero, njyewe ntabwo nzi kurya indimi. Njye buriya. Mvugiraho, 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 mvugira ati ngo Jackie mu minsi mike yaraba ameze gute? Ibyo bintu byanyu mwirwa mwandika ubucomment bw'amafuti, mwandika ubucomment, mwandika ubucomment. Umuntu wari waranyangije ni uwitwa Murego, mutagira ngo hari ikindi. Naje kwivuza kwa Mugisha, Mugisha aje kumvura, akora hano Son Joseph. Bisaba kuba ufite amafaranga, ufite discipline, ufite kutajarajara, ukurikiza amabwiriza nyine ugasa neza. Ya de nimero yiwe iri hano muri comment, abantu mumukeneye mumwandikire, abantu mumukeneye rwose mumwandikire. Nimero yiwe iri hano muri comment kuri nuza urubuga rwe yitwa Inshuti y'Ubuzima, ku rubuga rwiwe yitwa Inshuti y'Ubuzima, muraza kubona ibintu, ibikorwa byiwe nyine bitandukanye. Ya, so rero ndagira mbabwire.